Ari aha ni iwacu, ari aha ni iwacu. Abantu baba bararagiranye burya nta sitani bagira mu nda. Kandi noneho mwikirize amazina y'inka, kuko iyo wikirije nta stress ushobora gusubizayo. Ngazi yaza guhiga rusatira manzi rwema rukubitana imitego, intore basingiza mu ngamba, ndi rwesa mihigo, ndi ngoga bavuga n'imbaraga, imbabazi zigeze mugara, sinjya ndushwa n'abasore baturutse hirya no hino uko biboneye. Ndi nyamuberwa n'inkindi, ntore zambaye imigara, ndi rwema rwo mu nziza, simbangamira abatesi, singendana n'ibishagasha. Narasimbutse subiza rusiba mu ihuriro ry'ikotaniro, ndi rudahararukwa mu nziza, nkabarwagiriza bigarama rwa gitimwe, ntore basingiza mu ngamba, nkabarwesa mihigo, nkabaruserukana amakuza, ingamba zisobetse imigara, nkaba nihutisha gahunda. Ndavuga amagambo abiri yonyine kubera amasaha. Ntacyo nzivuga ibigwi, kanarame mvuga inka ntacyo bitwaye umwongeri we. Ay'urugangazi ya rugema, ndongozi zihinduye mu ruhandi, nayoberana ziganje mu nga, mbese ay'ingoboka ya ngangare zihinduye amataba ya ngara, amari zacunguye ingeri kuba inkikingirwa y'abahizi. Wiriwe rwizihirana kagabo na mugabo na muganga, wiriwe nyirasafari na mureka atetewe, mbese rubibi rubereye ibirori, intore mubereye guhamiriza, wa muramba wa mugabo, karame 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 mwungeri w'inka we. Zose komoka muzanyira ishema ya rugema, abaririmba imanzi bazereka intamati n'izicyuye, ni igiterane cy'inka we. Mbese iyo bahamagaza ingoma ikitaba n'ingoga, yabanje gukamwa n'abana shenge, biragomba abagabo iyo rudacumbagira ubwoba we. Inyambo n'imanzi mu Rwanda turazigira. Jyewe nk'umwungeri wazo ndirikira undeba unyurwa utinye kuvuga izimbuye, nuza muzimuramba ushinga icumu mu ngerero y'ingondo zibamo n'inkera rubanza, bogeza inkuba zesa bakubwira imbibi, wihagira imparu za rukaraga bigemba, urori y'ijuru ryogeye i Kigali, kabiye Nyakibungo, ikirezi cyo muhozi, muhindura amaso ku ya munana, urubunga nyambo buzigeze hagati, wirirwe muhozi uribagizwa n'amahembe yazo. Mwana wa se naho haguruka kuvugisha umuhozi, uzamuhakanire karubwira Imana y'ingabo uti: "Wabonye inyambo ukuyeho uruhita mbazi, kabone n'ubwitiriro ryaza nizareshya n'ingeri bateretsemo rukinga zarimo amashigija n'amashashi yomwemerera." Bazereka imanzi n'igiterane cy'amakombe n'ibigwi bya nyirimbaga na rucyaha bigarama zagamije rubamba, ntarasanga zirimo rwamurenza. Agira ati: "Inkoni itagwabiza amashyaga y'ingunga itarushya kubararahiriye ingaju ku muheta cani, yazimeneye imishongi, ateranyije imitwe y'ibikumba, arondoye ibiraro mu barasaguye ibihumbi amagana." Aragira amabuga yegereje, yafukuye gahurura, yabaye nta wamusiganya, umutwaro utihunza mihigo. Nibwo asanze amapfizi aruha izuba rya ruha, akerekana inka, amurika n'abaremesha inteko, amurika n'abaremesha inteko. Bata umugaba w'inyuma unyura bose, uzira kurengera umwimiriza, ahari data isi yivugiza, haje nyirazo zimwumvishe n'izatuza, zitanguranwa iminega y'imbibi, basigaho begura inkike barawuranda. Umutwe w'inyamibwa ni amakombe afatanye n'ijuru, rwamu ruvugira ku murindi, nyambo bazisanganiza imihe, inteko y'inka mbibi irahabanza, imanzi zambitse inka ya mugana, semibungu zitaha imbere zikaba mihindira mu bicu zombi n'imvura izira urubura, kandi urubuga rwiharira umwungeri yumva ibikuba byaza amenya ko ari inyakibungo izogeye. Ubwo zitaha mujye kundebera iya rugina n'imenera rugamba rw'intore, igitunguka umucyo uratambika, haguma kuza neti waka nguka muze umutwe zindangamira zose zikomeza imirindi y'intwari. Umwana wa Twahirwa atota abaterura inyana, ashaka kuzituruka imbere, zanga gutuza ishema, zihindanisha kaka, nzibukira inkera bigwi, nshaka ko rubanda naho njya gutarama kwa nyiri nkwaya. Atuma umbwira ibigwi byazo, ndakubanza imesa rubango ko ribanza imbere n'amahembe yesi isuku, impakani zikina n'ingoma y'indamutsa n'umurishyo uhumuriza n'umutakara, ibihuha amariza y'intore, imbaga y'abaroreza baririmba imanza, bazereka intamati imana izicyuye, igiterane cy'inka na rucyaha bigarama, imfizi y'icyusa n'ingabo zidahomboka, zikavogera imbizi, zikanyura ku mwimirizi, icyamamare cy'inyambo cyareretsemo inyamibwa, zikayumva mu cyoko, zigahimbaza isibo, zigaturuka mu byambu, zigashinga na kigeshi, bagasanganira ingeri. Kubera amasaha ndashoje, ariko shenge mbataramiye neza we, abasengeye mu izina ry'Imana ishobora byose, mu izina ry'umwami Yesu wanjye, ni umwami igitare cy'amahanga we. Rushongore gakanshanga, iyo rutasigaye igana kubanza gakantimbiza nyamiyaga kanantika yo mwizinga inetu mwine ritarendeza. Rindana akaganga burwamana kagendembezi na rihinda rihinde nyuma kashanga nobo isharinga rubogo kakabande mizinga na miyambi nyamiyaga ketsimbagiye barita rushamba amabato kutsibuka gwahesha mukakinga rwembogo rangiriraho na rutazagira abazandar kayine na borutana na rutayomba rwo mukabara nabo inamurante na rwasha rwashande rw'emiyaga tahize kigaga William rwamunago na rushamata magembe bwizi bwera kacungira amazinga nakatebarirwa mu nyanja mutunga buremezi nkagwevuga no kujyandara nibarinde bakampuriza amazinga ikomeye yanjye karangirira kimutoma kanyabeya rwunyurana ngabo nazagira mu ruganda wamureba rutahirira akisiyamura amazinga na kabusha na kabutambazi kome kashara kayikarire bukungu nibushatike nture karangirira abagenyi na imwe mwantona rwamusheja rwasira sabita bakabananiza amatara na kamwe ariko simana mufite network mayenja kanatwa mwizinga na kamwine kanyamukona kagangu zibega na rinyamosha handagaza n'abagema rutungu rutungu nazi batanga mukenombe twaguma tshendekere izo rutaruma kaganga rwoma akakendembezi na rihinda rihinde nyuma kashanga nuwe isharinga rubogoka rubogoka kabande muzinga na mutoka nyamiyaga ketsimbagiye barita shamba amabato kusuka gwasha mukakinga rwembogo tiro rwembo rwishuka mwizinga akantu tuwerera ku rutwo kurwana na kamushana rutarembeza mu nteka gonja kazima ruzora ngwata ibara rutukana tukana kahigira ate mabinda na rutaramya mbere tazagira bakandasha ni Ndavuga ndinganire ndende ya Nkurunziza yanze kwabirana igihunga mu gihugu batazahindura ikiganiro. Muryango mwiza wa Nkurunziza, nshuti za Nkurunziza, amashini mundi nkazashimwe kandi murakabyara. Ngwino urebe aho zari kwiriba na nyirazo Nkurunziza, ngiriya ni rutarimba n'ibinyoma inyambo zitashye mu birori. Mu nka nkunda amagaju, mu mfizi nkunda rusengo, mu bahungu nkunda muzira kugisha ngabo nziza, naho mu bakobwa nkunda uyu mwari mutoni wa se yongeye inka mu zindi, akwiye amashini mu nda aragaheka. Mutoni wa se ni umuziranenge, mutoni wa se ni umuziracyasha, agatsinda yongeye inka mu zindi, mumwongera amashini mu nda nyakubyara. Rera mahama cyuri bacyukije inkero bagomahamagara rwiyamirira rishegesha umugabo kuruta intwari zishima imbaraga rwa Nyamukeba ya Sharamazi yari inkubita zigomba ikabana na Runyagira na Migabo. Mwene yazagiza ndeba unyurwe ihinduka amacuranga ikaba rucogoza mpunzi umwami ubyirutse ari igikaka yimye ingoma yahawe na se. Kagira n'izo Rwabugiri yizaniye n'izo yageze kwa Kaboko n'izo abakaraza babikiriza nubwo agiye guhashya inkiko yarashinara bategeranye. Nganyaga ingajo zo kwa Gahayagarura ingundu yo kwamura, nganyaga imikangara n'amashashi, ngashorera impenda zikamya ibyambo. Ngo umwami atanga amataka rutaraka, umwami atinda imutara ugaca ibikumba. Ngamaze kubwiriza ndusha abandi agaruka kumva zibasumba. Impundu zivuga umutara wose, zabuze akajumu na kabirizi, zabuze imishongi nakayishunika ndumva ngiye. Umwami yimye ingoma bikwiye, ngo Imana yamuremye ari umugaba, ngo imaze kumwuzuza ari umubira, yamuhaye karinga ingoma y'ibwami, nk'abakaraza babikiriza, muha rutenderi n'imena, muha n'amaraba zitamiriza ingeri, nanjye nyita rwitabirana bigembe bakayaka amasakanya akiri mu kwinga mubyeyi. Murakoze cyane, Imana iguhereze umugisha. Mushimire umubyeyi aranzimaniye. Rero nakabaye mbabwira icyivugo cya Rudahigwa, reka mbabwire icyivugo cy'Inkotanyi, mwumve neza uko nabaye ikirindiro cy'intwari, kandi ndakutse mba ndoga umwami. Ndakutse ndi rukundo nk'abarubaduka. Rukana nkubira intwari duharanira kwibohoza. Abatwaraga inzirabwoba narabagumiye mu Rugarama rw'Amatimba, mugenzi wanjye akomeretse ndamwimana. Nimabazayirwe n'Abafaransa, numva induru yaduhururiye ituruka mu mahanga mu Rwanda, washirikanije nafite ubwoba makanako namuharishwa n'urwamo rw'imbunda kandi twarabyirukanye. Ndamurasira arisindagiza, basanga twigenza mu nzira nk'ubukombe bw'intare, ngahana Inkotanyi twaremye intambara, inkaka ikabura iminaga ya ruboneza mpundaza, induru sinyumva ngo nikange nk'abanyabwoba, ahubwo nikabuza nkajya imbere. Induru yavugiye kuri Jari, intwara ngendana inkubiri nkomeza kwesa ingoga mu ngamba zombi, umugaba wacu amamagara neza, ni Rugina ruvoma umutuku mu magara y'ababisha, ntiwabona ijeshi ya zamani na pana vande mimi ni jeshi ya Nyakibara, n'inkaka iniga ababisha, ndikura abahinza ku izima, ndi umwami yahamagaye kumusangiza inkiko, nasobanuye Rwakirenga ko icumu ryanjye ari ikirangirire ringana nk'ishinge rikoze mu nkaba, naribirinduje abanyamahanga bigabije urwa Gasabo. Murakagira Kagame n'u Rwanda, muragahorana ibirori. Nicyo nababwiraga, yajyaga avuga ngo "I'm Prussian, sometimes I'm Britishian." So nanjye I'm MC, sometimes I'm spokesperson house, isn't it? Yeah. More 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 wararaye, more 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 we, more wararaye, more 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 we, more wararaye. Murakagira Kagame n'u Rwanda, muragahorana ibirori.